MVN3 isomo yarabonye muri 2013 ry'uko byagenze ubu ntago iryo kusa rishobora kwisubira rero nano rero nani bindi bihugu byakoreza abasirikare baza gupfira abanyekongo abanyekongo bibiriye muri ambiance Kinshasa n'abasirikare bayo n'abantu bakunda gutera ubwo umuntu bagiye guhangana nawe leta babaye amasasi bahaye intwaro ibaye buri kimwe cyose kandi yarangiza ikajya kuri social media ikanabaririmba ikabakubira mu kintu kitwa wazarendo nabo bakumva ubundi bakanywa ibyo byabwenge bakumva bafite imbaraga zo kujya guhangana na MVN3 ariko gukora bwa nyine uko batera niko batsindwa ejo rwose baragiye bakora amasuku ibirindiro barabisenya abantu barashwiragira bari abakozi ba societe civile akenshi bakunda kwicwa na ziranera hamwe za FDLR na barabamayimaye ingabo za Kongo zidahembwa zizabana gute n'abacancuru bahembwa buri kwezi buriya akenshi bishobora kurangira rimwe rimwe bahembwa umurengera abandi badahembwa batanambara bari mu buzima bubi bishobora no kurangira banarwanya hagati yabo mu gihe kiri imbere igihe bazaba bafunguye urugamba rwose ntabwo ari ibangane n'ibintu umuntu akwiye kubwira abantu bagiye guha MVN3 intwaro nyinshi cyane uko urugamba barutegura kose ruzarangira barutsinzwe kuko Rio de Sarambwe nkuko bakunda kwiyita baraje kubitegura ari muri territoire ya ari muri Masisi ari muri Rucuro ari muri Nyiragongo ibyo bice byose ibintu bya MVN3 yaraje kubikaze birakaza kuburyo bitapfa kumenerwamo abashimye cyane mbifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho muri hagiye hatandukanye mu mpande zitandukanye z'isi abari i Burayi abari mu buce bya Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya Amerika y'Amajyepfo n'Amajyaruguru abari kandi muri Aziya ndetse na Australia muri Afrika muri rusange hani wacu ukomeze mugubwe neza impagarike mu bugingo nyagasana akomeze abane namwe natwe rero aho turi tumeze neza ariko amakuru turacyababwira ndetse tunasesengura amakuru yo muri Republika Demokarasi ya Kongo Olivier uraho neza ndaho meze neza munsi waramutse neza cyane rwose yego kano kanya mbonye ko umuhuza wahoze ari perezida wa Kenya ari mu mujyi wa Goma byari bizwi kuva ejo ko uyu munsi azaba ari Goma bizwi ko n'abaminisitiri babiri barimo vice premier ministre kaba na ministre w'ingabo Bemba azaza akwiye byarangiye ataje na mbusanya mwinshi nawe wari waje ejo urumva rero nibyo uhurukenya ataraje gukora evaluation na raporo kugira ngo zirangabo zayase barebe aho zigeze muri bijyanye n'inshingano babahaye cyane ko timu ya verification imaze iminsi cyane rwose izenguruka muri biriya bica yose ikorera ireba ku mutekano umeze ireba ko yubahirizwa ryo guhagarika imirwano rimeze urumva rero yaje kugira ngo abone raporo hanyuma kandi agirane n'ibiganiro n'abanyekongo nyirizina kuba Uhuru Kenyatta asabye Kongo ubutegetsi bwa Kinshasa kuganira na MVN3 biratuma Kinshasa ibyemera cyangwa irakomeza ifunga umutwe amba ko Kinshasa kweza no iracyafunze umutwe gusa nuko buriya nka Uhuru Kenyatta umuntu wayoboye Kenya afite experience muri politique kandi afite na influence nini muri politique mpuzamahanga ko rero buriya kuba yavuze ati Kinshasa kugira ngo hano hantu haboneke amahoro arambye nuko mwajya mu biganiro na MVN3 nawe n'indi nama yongeye kubagira mu nama nyinshi bagiye bagirwa ariko leta ya Congo nubiracyatsimbaraye iracyatsimbaraye ivuga ko yiteguye imirwano cyane rwose Uhuru Kenyatta niwe twavuga ko ari urufunguzo rwo kugira ngo karere kaganire ku bibazo bya Republika Demokarasi ya Congo nubwo yavaga ku buyobozi nka perezida yasigiye yasabye William Ruto ko akurikirana ibibazo bya Congo cyane none asabye Kinshasa kuganira nuko na yindi nzira ni nabyo MVN3 yasabye nabyo ba president b'ibihugu bagize yase basabye Tshisekedi ariko kugeza n'ubu ngubu nyine mu rwego rwa politique ntarashaka kubyumva akenshi rero muri politique y'umuntu adashaka kumva yumvishwa urusasa buriye ubwo William Ruto aheruka igoma nibwo MVN3 yafashe Rumangabo ndetse Kenyatta ndetse Kenyatta anagaragaza ko agira icyo abivugaho ati natunguwe kubona abasirikare bakungana n'ubwo bakunga mbere y'abaturage niko abanyekongo ariko bameze ntabwo ari igitangaza ni ibintu bisanzwe bizi ku isasu rivuze abasirikare nibo bagenda mbere y'abaturage rwose n'ubu ngubu niko binagenda ejo bafata hariya za Bukombo n'ubundi abasirikare nibo bagiye mbere
ariko nyine byitwa wazarendo to defense civile ariko abasirikare no bahunze nyuma abaturage nabo barabakurikira nakirahinduka muri FARDC rero oya FARDC ni yahindi na nico shobora kuzahinduka nawe ngo kugira ngo FARDC ihinduke icyamere ko igisirikare cyabo gisenywa kikongera kikoka bundi bushyashye kigashyirwamo abantu b'inyangamugayo kigashyirwamo abana b'urubyiruko bakiri abasore bakunda igihugu kikavugurwa kuva hasi kugera hejuru ariko kukivugurwa bigenda nuko n'abanyepolitike nabo bavugururwa mu mutwe kuko ifite abanyepolitike b'indanini barebe inyungu zabo kuruta inyungu z'abaturage Kenyatta yabaze imbaraga za M23 kugira ngo arazizi none arazizi kuko kuva Kongo ya FARDC yatera M23 mu ntambara yatangira nana rimwe FARDC igeze isubiza inyuma M23 ahubwo FARDC yagiye itakaza ibirindiro yari ifite kugeza ubwo habayeho ko ingabo za yase kisekeda zisaba zikaza bigatuma guhagarika imirwano gusa ingabo za yase zitazi intambara bigeze hehe imbaraga za M23 arazizi cyane Kumutsi wejo tuganira nibwo uwavuga kuti iki cyumweru n'icyashira kisekata atagiye nibiko byagenze kuko ubwo wagira twaganira guzi ko yagiye ubwo yagiye muri Sadeke aho bemeje ko Sadeke igomba kohereza ingabo mu kwezi kwa cyenda urumva ibi nibwo ndira ni proposal no mu nama y'ubushize Sadeke yaravuze ko ishaka kohereza ingabo na Namibia yo ivuga ngo twitari kohereza abayo basirikare ariko ngomba kureba Sadeke nago igizwe na Namibia igizwe n'ibihugu byinshi bigize nago rero kohereza ingabo bishobora kuza mu mapuro bakabyandika bakabitegura ariko ari ni procedure kohereza abanza kohereza itsinda riza gutegura izo ngabo zizakorera hehe zizakenera ibiki kubara ngo mu kwezi kwa karindwi nuko abona cyane cyane bigaragara ko hari intambara itutumba ngo zizaze zijye hehe zihagarare hizaza ubu baravuga ngo zaza zisimburiza EAS izayesa nazo kuhava nayo indi procedure ntago mu gitondo bazabyuka bavuga ngo EAS ngo ni muzinge mugende nkuko bajya bikora monisco ni indi procedure ese ibirindiro EAS yarifite nibivamo biragenda gute M23 izahita ibyisubiza ntago izarindira ko Sadeke ariza kuza kubifata kuko na masezerano ifitanye na Sadeke ariko ku rundi ruhande Sadeke naho ntago nyibona abihugu bigize byoheje abasirikare ntago ndimo kubona Zimbabwe roje abasirikare simbona ngo roje abasirikare simbona South Africa roje abasirikare cyane cyane jo bundi president wa South Africa yarabivuze nawe yasabye ko abayemishyirano uyu munsi rero w'abanyekongo urumva kubera bagenda bagira echec mu bintu mwinambara bari bamaze iminsi ya baravuze iminsi 15 isa naho bahitse ko iminsi yarangiye uburo ikintu basa none bagiye kurangaza abaturage no kwagati ingabo za Sadeke ziri tayari mu kwezi kwa cyenda ziraza gusimburiza EAC kandi none mu kubisobanura nago bazavuga ngo zirasimburiza EAC wenda zize guhagugu kurwanya imitwe y'abarebere yingi uzije gutsinzimura M23 mu birindiro irimo niyo nkuru barimo gukoresha cyane niko kishazivuga ariko no kubeshya abaturage nako kubwiye ngo M23 isomere bonye muri 2013 ry'uko byagenze ubu ntago iryo kusa rishobora kwisubira rero nano rero nani ibindi bihugu byakoreza abasirikare baza gupfira abanyekongo bibiri muri ambiance Sadeke ubu yaba ari turufu Kinshasa iri gukoresha mu gutera ubwoba rero irya cyane rwose buriya Kinshasa n'abasirikare bayo n'abantu bakunda gutera ubwoba uwo muntu bagiye guhangana nawe iyo ubona bakora imyeriko ya gisirikare mu rwego rwo hejuru bakazana inzira ndege za si kwezi kirwa zizunguruka mu kirere ariko ugategereza ko bazashoza intambara ugaheba ni nabyo wenda no kuri social media bakunda abanyekongo bagenza kunda kwa gatare ko muvuga umukoresha amagambo cyane ni ryari muzajya muri action bakayitegereza ikabura n'ejo bundi rwose ntabwo mu kwezi ko cyane se sikera ntabwo ari kera n'ejo bundi rekure ko Sadeke izagira kandi abanyekongo bo baza turadukura gushotora gahoro gahoro ko kuzakomeza kubaho ntatawe intambara yeri ariko bikigaragara nuko bashotoye niko batakaza ahantu hamwe namwe bagaba bafite ni teori itagira pratique cyane rwose cyane Sadeke ku rundi ruhande hari ikintu ntekereje Sadeke ikorana na RDF muri Mozambique kandi amakuru aturuka yagaragaza ko RDF ari ikora akazi gakomeye cyane rwose none ubu ngubu birashoboka ko Sadeke ishobora kuza mu muriro wa politike w'umunwa wa Kinshasa uvuga uti turi kurwana na RDF kandi atari nago bishoboka nyamwe mubwira ngo none se urumva
RDF na SADC bakoranye neza muri Mozambique barafatanya mu bya gisirikare haraho RDF igende ikabatabara rimwe n'imwe nyirashyamba zabateza abaguse urumva nabantu bafatanyije uyu munsi Kinshasa iravuga ngo no Rwanda rwaruteye SADC muze mu Rwanda nyine urwanda muri karere ubisesengwe rero mu rwego rwa gisirikare ni ibintu bibitashoboka kuko ni ingabo z'ibihugu bibanye neza muri Mozambique aba president babanye neza urumva burahara muri Mozambique navuga ngo operation yageze ku cyo yashakaga yabari y'u Rwanda yabari ni ya SADC byibura 95 ibyo bashaka kugeraho byagizweho uyu munsi arimo kubaka igisirikare cya Mozambique kugira ngo nibajya kuhava bazagisigire ibyo birindiro basigaye bakire urumva rero ko babasha kumvikana hariya ntago baza gushwanira muri Congo abira ni ibyo Kinshasa yikina kugira ngo itere ubwoba ariko kandi yongere imere nk'irimo guha abaturage icyizere kidahari cyakize kiraza amasindi n'ubundi muri Repubulika Demokarasi ya Congo ije imirwano yarabaye n'ubu biravugwa ko hari n'ubu yabaye aho bita za kitwa Yovu ni hafi nyine y'izo za Bukombo aho barwanira ngo urumva je batakaje Bukombo no na za Muhanga na za CC uyu munsi abashaka kugaruka kongera mu biri abice bashaka kumva imbaraga za M23 n'ubundi bakasanga n'ubundi zirongi irongera bakuje no ibashubije inyuma nanone n'ubu biri barwana imboni y'amakuru yacu iri muri rucuru ku mugoroba yarayinganirije irambwira ati M23 yakoze isuku ati General Domi na Nyatura CMC by'umwihariko ibirindiro byabo byari ahantu hagera muri 3-4 byose byamaze gusera barabisenye barabirukana rwose barabirukana urumva baragenda bagashinga ibirindiro leta babahaye amasasi bahaye intwaro ibahaye buri kimwe cyose kandi yarangiza ikajya kuri social media ikanabaririmba ikabakubira mu kintu cyitwa wazarendo nabo bakumva ubundi bakanywa ibiyobyabwenge bakumva bafite imbaraga zo kujya guhangana na M23 ariko gukora gwa nyine uko batera niko batsindwa ejo rwose baragiye bakora amasuku ibirindiro barabisenya abantu barashwiragira kandi ubwo kuri social media baba bagiye bakavuga ibintu byinshi bakerekana ko bafite imbaraga zo kurwana ariko nani gitangaje kirimo ko kuri gutsindwa kwabo umujenya bagenda bakomara ku baturage b'abasivili bavuga mu rw'ikinyarwanda bakarumarira ku nka bakagenda bakica gukora isuku kwa M23 reka twakoresha ijambo gukoresha isuku reka tuvuge gusenya ibirindiro bya Nyatura n'indi mitwe na Wazarendo gusenya ibyo birindiro byafitanye isano n'abantu bari gupfa muri biriya bice Kinshasa nabo bafatanyije bakahita batera hejuru ngo M23 n'ibiri inyuma abapfa n'ibandi ubwo hari inkuru mperutse kumva ko Kiwanja aherutse gupfa abakozi ba societe civile babaga mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu bari abakozi ba societe civile akenshi bakunda kwicwa na ziranera hamwe za FDLR na baraba mayimaye hari umuntu twabiganiraga ejo bundi muri societe civile wigoma aramarambwira ati ikibazo twe dufite iriya mitwe dufashe ishaka ko tuyivugira neza yego bamwe muri twebwe baragenda rwose bagatangaza amakuru yabahaye noneho bikanwa ko tubyegeka kuri M23 ati ariko nanone iyo twanze kubitangaza nk'uko babidusabye ubukurikiye tugiye kubona n'abaturage bamwe muri twebwe barafatwa bakicwa kugira ngo ubutaha tutazakorera iryo kosa ntabwo rero M23 sirajya kwica sosiyete sivili bashaka wiki ntaba sivili ntabwo ihanganye nabo nani cyaba batwara ariko zirandara ngo zo na FDLR na mayimayi byo ni ibintu bamenyereye mu buzima bwa buri munsi kuvuga ko rero nta muturage M23 ihohotera nawe ihohotera ko mu biri aho mu gace irimo umutekano urivugira n'abaturage baho bari mwako gace barivugira n'imiryango mpuzamahanga iri mu gace M23 ikoreramo irabyivugira n'ingabo za EAC ziri mu gace M23 ikoreramo zirabivuga yani propaganda ya Kinshasa ngira ngo abadukurikiye barimo basobanukirwa buri kimwe cyose kuko ibihuha n'amakuru ajya hanze ari menshi cyane leta ya Congo yo yubakiye kubihuha cyane abantu baba bakeneye kumenya ukuri kuzuye reka tunyarukire nanone ku magambo twakita nk'ayo kwanonsa cyangwa kumenyekanisha no gushyira no gutangaza jenoside yo gukorerwa Abatutsi yavuzwe na Bitakwira nk'umudepite uriya mudepite wari urimo kuvuga ngo abanyamurenge n'ibindi bintu byinshi cyane avugata Abatutsi bagomba kuvaho kandi mu minsi ishize yaravuye kubona na Tshisekedi ngira ngo abonye amafoto ko ari kumwe na Tshisekedi iriya ni politiki ya Tshisekedi aca muri bariya abantu abanyekongo n'abantu babaye korompi cyane mu bintu ruswa niyo mpamvu kiragi kudashobora gutera imbere kuba waha umuntu amafaranga akajya kuvuga ibitari byo
umudepite uvuga ari amagambo kuri televiziyo ni nurukoza so n'ubundi ku rwego rwa leta nkunda ari leta itabishyigikiye yagombye kwita leta itabishyigikiye bira bintu yagombye gukora itangazo rya 200 ikagaragaza ko yitandukanyije n'imvugo ye ariko irarucika rumira eh bari kurira ni gahunda ya leta nane gitangaza kirimo ubwo rero twavuga yuko yatumwe na Kisekedi cyane cyari yatumwe n'ubutegetsi bwa Kisekedi kugira ngo nawe abiburwango muri karagace ka Sidikifu ariko none buri yiba bimo kubikora bibagiza ko nabo abanyamurenge bafite ingabo zatwirwaneho nazo uyu munsi zifite aho zimaze kugera ugeranje n'igihe zatangire zishobora kwirwana kuko FARDC na gisirikare kirimo umutwe wese warwanya FARDC wayitsinda ni kibazo gikomeye cyane rero kuba umuntu ashobora kuva gukura na perezida w'igihugu akaza kwerekeza amagambo nkariya nabonye bamwe bagereranyije nayo mu Mugesera yavugiye ku kabari cyane rwose none se urumva mu Mugesera nawe kuyavuga burani Habyarimana wari yamutumye cyangwa umuntu amare bavuyemo aho mu ngoro ya Emile Ndarakimuho yakoreraga cyangwa se muri presidency ya Habyarimana urumva nawe kuva hariya akaza akavuga ibyo Kisekedi cyangwa inama bare barimo ni nyibi ngibi ntuza yararimo kuvuga mu nama ya iriya nama yahuje uhuru nana na mbusanya mwisi nabandi bayobozi ba Kinshasa mwe hari igoma yakugira ngo agaragaze ko iramitwe y'inyishyamba yindi irimo za mayimayi yica abaturage na FDL ahubwo byose we ara muri raporo atanga byose abishyira kuri Muventura yanga kuvuga abaturage b'abanyekongo bicwa buri munsi urumva rero kuba ashaka kugaragaza igice kimwe ikindi akagihisha ni nk'ibyo by'uwo mudepite nawe nashaka kugaragaza ko abanyamurenge barimo kwicwa ahubwo arakangurira indi abandi batuye muri kana gace kwadukira abanyamurenge bakabica ngo bakabasubiza mu gihugu cyabo ari namagambo mabi cyane mabi kuba ngo rero mu mutwe w'inyeshyamba uri muri Kongo ku mu mboni za Kinshasa niyo Muventura ni nawo mutwe muzima uhari ukora ufite gahunda ufite n'intego ufite n'ikirwanire indi yose ni ya mitwe ifite umunyapolitiki wo muri Kongo uyiri hejuru ukeneye kwisahurira kuri Muventura bayangira ukuri rero nyumva muri Kongo umuntu uvuga ukuri ararwanywa ararwanywa no kuri social media buriya abantu bajya bafata umwanya babisobara babonye Kongo bitandukanya n'ibitekerezo bya Kinshasa iyo babikoze icyo ikintu cyambere bahita bavuga ko ari ba espion cyangwa se batumwe n'u Rwanda cyangwa se ari abanyarwanda ibintu bidafite aho bihuriye ni ukuvuga ngo rero umuntu wese bitandukanye na ideoloji ya genocide irimo gukorerwa abanyekongo mu Kinyarwanda hariya yitwa umunyarwanda nk'umuntu wo mu Rwanda by'umwihariko w'umusesenguzi urasaba umuturage w'umututsi wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwitwara ate nyuma y'aya magambo bidakwira nk'umudepite yatangaje kandi akayatangaza amaze iminsi avuye guhura na Kisekedi nifu n'amakotari kanze oya buriya nubwo nge navuga ngo umuturage w'umututsi umunyekongo yitware gute ahubwo navuga ngo abanyekongo bazima abanyekongo bazima kuko buriya iyo ugiye muri ngo w'umututsi ubwaraza w'umutwa haza umundande haza umuki uraba umeze nk'urimo uhaye urwaho bari abantu bashaka rwo kubiba amacakubiri no kubatandukanya ahubwo umunyekongo muzima umunyekongo muzima ari amagambo y'uriya mu depite yavuze ntabwo akwiye kwiha agaciro akwiye gufatanya n'abandi banyekongo bazima kurwanya imvugo nk'iriya itandukanye abanyekongo Kongo ni igihugu gifite amoko arenga 150 ayo moko agomba kubana byanze bikunze ku butaka bwa Kongo ntabwo ushofata rero ubwoko umwe ngo ubushyire ku ruhande ngo bizakundi uyu munsi rero ufata muri rusange abanyekongo bazima babaturuka mu moko atandukanye kuko abanyekongo babyiyitirira cyangwa babishaka bagafatanya kumva ko bagomba kurwanya umuntu abazanamo ikintu cy'amacakubiri nacyo cyubatse mu Muventura Kongo ibona mu Muventura nk'abatutsi iyo mu ishusho ni kuyibona ariko mu Muventura mu ishusho si kwimeze kuko igizwe n'amoko menshi atandukanye nubwo uyu munsi wavuga ati n'abanyekongo batutsi benshi nibo barimo benshi nibo barimo ariko igizwe n'abantu bose bisimwa n'umuntu umwe reka mvuge ndavuga uyiyowe byose n'umuntu umututsi umwe n'onze umushi se nabandi barimo rero nabantu batatu none se nyine Kongo igizwe n'abantu M23 igizwe n'amoko yose atandukanye ari muri Kongo ariko leta ya Kongo yo kugira ngo yo ishyire muri politiki y'amacakubiri yo gutandukanya abanyekongo igaragaza ko ibigizwe n'icyo kimwe cy'abanyekongo bavuga mu Kinyarwanda b'abatutsi kugira ngo ibisanishe no mu Rwanda ibintu rero byanga bikunda ya genocide mu nyamabanga umukozi wa ONU ushinzwe kurwanya genocide
kwisi yavuze avuga ko ibiri kubera muri Congo biganisha kuri genocide byagabikunda noneho byashyizwe hanze. Oya, ibyo yavuze ni ukuri kuko buriya ugomba kureba ngo genocide mbere yo kwiba kuko nayigira etape zayo hari igerageza hari ukubanza abantu kubambura ubumuntu ukabita amazina atari yo ukabona nabo bakagera nyine bakumva koko sibo koko waje ukatangira kugerageza gahoro gahoro nyuma ukazashyira mu bikorwa nyuma ukajya no mu nzira etape kugeza none waje na etape yo kuyihakana urumva rero abanyekongo nabo iyi etape bameze nkaho bagiye bayicamo ariko wenda kugira ngo izashyirwe mu bikorwa noneho nyirizi naho biragoye cyane cyane ko nyine hari M23 mu ntego zo harimo guhangana nabo bantu nejo bundi ngira ngo Colonel Nzenze yarabivuze bati umunsi kwa kabiri bati nago tuzakomeza kuba indorerezi muri buno bwicanyi burimo burakorerwa muri Congo bwibasira abanyekongo bavuna muri rw'ikinyarwanda tuzakomeza kuba indorerezi bicwa buri munsi amatungo yabaricwa izaba ngombwa ko twongera kugira gute twongera kwirukana zira FDL na baramaye bakava muri bira bice bakajya kure hafi y'imiryango barimo kwica. Ministri wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushinzwe itangazamakuru kuganira n'abayobozi bo muri mu gihugu cy'Ubwongereza abasaba akomeza kwingingira Ubwongereza gufatira u Rwanda ibihano. Buriya niho abanyekongo bajya babera reka ngo ndagoresheje ijambo ariko no kuri koresha nyine kuri ni ijambo zari kakaye ariko ritari ngombwa ariko mu mitekerereze yayo navuga ngo imitekerereze ipfuye bumva ko kuba u Rwanda wenda uyu munsi uri Commonwealth bumva ko u Rwanda ruvuga ururimi rw'icyongereza nibajya mu Bwongereza Ubwongereza buri buvuge buza kureba u Rwanda ariko u Rwanda rwaje kwerekana position yabo kuko naho ruhe intambara ibera muri Congo intambara yo muri Congo iri hagati y'abanyekongo uyu munsi u Rwanda ni rurimo kujya kubwira rero ubwongereza no guta inyuma yahuye ni kimwe nibi bya in European bavugaga ngo yashize ngo hanze ngo barasaba ko ngo ifatire uruhano ngo bamwe mu basirikare b'u Rwanda gukubera ngo kuba bari mu bintu muri Congo iriya raporo yasohotse ariko wajya kureba abanyekongo buriya bajya bashimisha berekane kimwe ikindi bakagira ngo harimo umusirikare umwe w'u Rwanda ariko hariho urutonde rw'abasirikare ba Congo ubwo badashaka kugaragaza bakareba u Rwanda gusa ko nibashaka kureba Congo urumva rero navuga ngo nibicare hamwe perezida Kicheze nicare hamwe n'abanyepolitike be yitandukanye na FDL ubundi yumve inama agirwa naho kwirukanyira mu Burayi azajya azarwa ko abanyabure barangije kumenya ikibazo kiri muri kano karere kiseke dukorana n'abantu bafatiwe bikano kandi takwira kigaragaza iki ntabwo bafite ni intege nke buriya iyo umuntu atangiye gukora n'abantu bafata ibihano ku rundi ruhande bameze nk'umwiyahuzi ariko buriya nkunda kubivuga ikintu cyose cyatuma amatora asubikwa kisekedi yagikora kugira ngo akomeze agume ariko ubwo iyo tuvuze kisekedi tuba tuvuze n'abari abanyepolitike abandi barimo bafite ideoloji nk'iyi bamuyaya ejo bundi yari mu maniveriseri muri Congo biraca bigacika mu gitondo abyuka ashimira ngo abantu baje kwifatanya nawe ubwo igihugu kiri mu ntambara wari muri ambiyanse. Amakuru aremeza ko ejo cyangwa ejo bundi abasirikare b'abacanshuro bavuye muri Romania bagera ku gihumbi baje bagahita bajyanwa muri Kivu y'Amajyepfo. Kuki bajyanwa muri Kivu y'Amajyepfo kandi urugamba rwo muri Kivu y'Amajyepfo? Wewe aya nuko ari niho uri yara na hariyo hari ikigo cya ibigo bya gisirikare hari ikibuga cy'indege gicakava mu kinini gikomeye kuba bajyayo ni nk'ahantu ni nk'uko bajyana za Kisangani kugira ngo bajye kwitegurirayo urugamba noneho bamere nk'aboherezwa wenda muri Kivu y'Amajyaruguru bamaze kumenya aho bagiye kujya neza kuko urumva Kinshasa ni kure ya Goma ariko mu majyepfo ya muri Sud Kivu ho ni hafi kuba bahajya nta gitangaza kirimo ariko nta nicyo baje gukora ntacyo baje ubwinshi bwabo rwose nta bavolonteri sasa nibyo nagiye kukubaza ubwinshi bw'abariya bacancho si nko kwiyongera rasa ibijura abajura none se urumva bariya baje gusahura Congo bravo akenshi baje no kurinda ibirombe by'abanye politiki kuko amafaranga yo kubahemba ava muri bya birombi urumva rero munaga umucanshuro wiyaje kurwana bagomba kuzacyura amafaranga ye ahubwo ikibazo gisigaye ni iki ushobora kuzabona mu bihe biri imbere ingabo za Congo zidahembwa zizabana gute n'abacanshuro bahembwa buri kwezi buriya akenshi bishobora kurangira rimwe rimwe bahembwa umurengera abandi badahembwa batanambara bari mu buzima bubi bishobora no kurangira abanarwanya hagati yabo kuko hari ahantu usanga wenda abacanshuro bashobora kurinda ikirombe umusirikare FARDC runaka yafata abasirikare nako tujye hariya babangira basanga bashyize amabariyeri mu nzira ugasanga bayeho no kurasa. Reka mushimire uyu munsi ntabwo tuganira byinshi kugira ngo ujye muri gahunda zindi
ariko amakuru menshi ari kuvugwa na yanga bimaze gusobanura no kugaragaza aho birimo kwerekera andi makuru ari kugenda sohoka turi kugenda tuyabagezaho nk'ibisanzwe basanzwe bazi ko turagezaho amakuru atandukanye abagisohoka rwose agishyushye ubwo rero reka mushimire ko wemeye kuza kuganira natwe umukuru uyu munsi w'itariki ya 12 z'uku kwezi kwa 7/2023 mwifurije kukuganiriza. Urakoze cyane umuzuze mu itariki 12 mbita nibuka ko 16 oya ni 12 mbita nibuka ko Kongo yaratanze iminsi 15 ikaba yishuje turi aduce arabura iminsi 3 nyine ngo yewe nakubwira gati cereka niba ari abaskuti cyangwa abakinnyi b'umupira bazarwara nabo ni ya ntambara yo kwikina gusa nuko mu gihe kiri imbere igihe bazaba bafunguye urugamba rwose ntabwo ari ibanga ni n'ibyo umuntu akwiye kubwira abantu bagiye guha Juventus intwaro nyinshi cyane cyane rwose urakoze kuko uva kuri kamera reka tuhite tubihuza ku gutsindwa kwa Wazalendo n'utudutero twa Wazalendo n'amatariki ari kwegera itariki biyemeje bisobanuye iki urumva bashatse gutera urumva bo bari bafite bari aba sore bari bavuye mu myitozo ya gisirikare n'abana bakiri batoya bafite ibikoresho bishyashya bafite buri kimwe cyose bafite n'izo nyeshyamba z'abagina ziyongereye bashaka kubanza gupima imbaraga za M23 byibura ngo bagire aho bazivanamo birindiro bimwe na bimwe kugira ngo bajye kugaba igitero bajye kugaba ibitero simusiga bavuga ati koko ba bantu bameze gutya bakubiseho basanga barimo kubita ku rutare ahubwo barimo no gutakaza naho bari bafite uyu munsi rero icyo bishatse kuvuga cyane nuko uko urugamba barutegura kose ruzarangira barutsinzwe kuko Rio de Sarambwe nkuko bakunda kwiyita baraje kubitegura ari muri territoire ya ari muri Masisi ari muri Rucuro ari muri Nyiragongo ibyo bice byose ibintu bya M23 yaraje kubikaze birakaza kuburyo bitapfa kumenerwamo naye ndimo kureba mu mwanya ushize umwari mu kwati ati ngo babonye ngo indege y'u Rwanda ngo izanye ibikoresho ngo bya gisirikare ngo hafi ku mupaka bayifotora se kuki batayirasa ahubwo niba barimo barayibona ni ya propaganda ya leta ya Kinshasa niko gutsindwa kwabo kw'igisirikare niba ubasha kubona iyo ndege niba uzi kuzanye ibikoresho bya gisirikare si ngombwa ngo nayifate kutayirasa se werekane ko wayanuye izanye ibikoresho bya gisirikare ati amakamyo runaka arimo arambuka ahantu muri Sabyinyo cyahe amanuka twabasirikare kurimo kuyabona se ukaba uzi ko twabasirikare wayarashe ariko ibyo byose nyine ni ya propaganda imaze no kumenyerwa n'abanyekongo benshi bamaze kubimenyera bishatse kuba ko intare zikiri intare ndawe none ubundi muri Afurika haba intare z'umuhondo umubona ugize kubona mu bihugu by'ibura haba intare z'umweru zifite uruhu rw'umwe rero intare ari z'umuhondo ari z'umweru c'est de Rio de Sarambwe zirahari ziriteguye kuba zasekiriza iriya zone bafite kandi ziteguye kuba zahangana n'ibitero aho byaturuka byose urakoze cyane Rakoze cyane nawe.